gukora ibintu byose bikanga umvure ko mubwire uribuka zambamba ridurutse guhura nazo oya sezera nibyarangiye uribuka amabara wankoresheje kugeza naho viye none uziza gutezamo mu rugo ziranchinzi zose amba bamudugudu babani bakamanayo bo mutekano nibiki shagenza make uyo bikuwa mu meri yaduhaye cyana kiwe tugiye kujya kukireba baba ndibihorere baratuneri siko bimeze emeri waretse gukabya sha ko tugiye kumusanga aho ya mama wiwe mama yitwa tujya kumushimura umukobwa anwa kuze nk'intware cyuruburuwe mbaye nkuburiye wagiye umva sahubu usugo tujye kureba umukunzi nta nija cyakoze umwenda wa mukuvuye icyo cyose se ni yacu ni yacu cyese basi ubaye umuntu w'umugabo wabo gaburiya watu buranambwe hapo watu turabagabo ntabwo narinzi ko rwose wazagura icyo se wajya guhimbira nkagira ngo ni imikino turayinywa haze ni yindi none se urayiguze koko ngiye so uyibona kamwe ngo kamwe nemera kugira kuvuga ibyo kuno utazamene kaze wa mwana telefone yanjye iri kuri charger wayizanye n'uzu iki gikapuro nagiyetse amashaza charger imana inyuma telefone iri he imana inyuma nayo umva rero nkubwire nakundibutse ase ubundi ngo tugiye kureba ngo mama ngo w'umwana rebe iyo kwafu bujyanye mu rugo rw'abantu urebe ibipira watebeje nazi wabikuye n'utudukweto umwana arakubona gute akose bro uretse igikabyo ufite aka gategoro si sawa cyane wakabaye byivuze ku mutwe w'umunyuyo nk'agake yagaza mu byivuze akantu k'akordinaire cyangwa agaskin sibyo akose kimwe ko ndi igisambo kandi ubizi ko ubuzi budutunze ari bwinshi cyane urumva nazanye nkira y'igiporo buri munsi sinzanye njya gutereta hari ikintu ngo nge nibutse ndagira ko ndagira ngo nitugere imbere y'umwana ugenda mani nk'umuntu nyine winiga ko nugenda imbere ya nyina ututebeza ku buryo uzagenda nk'umurokore ariko nugenda imbere y'umwana ugiye kututubika agafenti atari yo mpamvu sinakoze bino ibi nyine ubu sibona atari sawa kwanza ndanibutse diru zose nagukiniye ko nta n'akantu urangurira kantu gusa kantu si ubutaha ntizirarya uwa mbere urabizi uko byagenze uwa kabiri ibi natubwiye nawe urabizi uwa gatatu byibuze ariko wundi wa mbere niwe dusubiyeho kuko byibuze nyina yadutumiye uzi ibintu wankoresheje kuri ya nshege weho ibintu yari inkoreye ya nzobe ko yari inyirengeje ndabikora se zoe byanze nyine umuntu uzi gutereta nkanjye ahubwo reka ndibutse ko nshinje ko turokotse irambambare tukaba tugiye gusanga inshinze kaze mu rugo turavayo gute mbese burya birya koko ujya ugura bigeze aha ngaha genda gura buriya ngiye nahe gura aha ngaha iyo nahembwe ntabwo nari nzi ko uri umuntu w'umugabo bigeze aha ngaha eh ndagura none ni nyina abanyibitse wowe nkwa ntabwo uzi ko pasi ntabwo nari nzi ko uri muri bari abantu bateye kuri aho kuvuga ngo buriya rega ntabwo twabanye nabi wewe nuza numuri urumbereka none ibyo bitekerezo wagize ujye kungira inama ngo njye gutereta irambambare uzere nibindi byo buryo turi bunyuremo aho ngaho nyina ibyo ntabwo bitureba umva wikama nayo twagiye ngiye kugira ngo ujye unzane ahubwo ubuntu bw'uburenge wagiye swita nawe urumva uterete cyangwa bikunane nite nitahira none uwo munsi ntabwo umunsi biri bunanira uri tayari neza cyane uragurira icyo abana sasa babandi dusanze nako abagore babandi dusanze mu rugo uragurira iki munsi kubizi ko ibikeri mba nabisize umwuga twawe uhagaritse muri ino minsi wowe nkwa ubushize dusangira ko nanywaga mwana imwe nkasanga wanyweye nyiye urumva ni ukugira ngo niyo wanasinda urumva haba ari izo n'ibiki none ze sinahembwe wahembwe iyi nahembwe niba wahembwe rero zose ni izanjye kugira ngo nina nayimara uhita ugura kandi rero n'umuntu w'umugabo none zose ni izi iyo abantu bagiye gusura abandi muri ino minsi nibyo bintu bigezweho witwaza akantu ko kugura nk'agafanta mu rugo umuntu usuye pana bimwe mwitura imbere y'abantu nk'imyaka ukaza uje kurya no kunywa gusa none se ahubwo ko nzi ko nta n'ijana mfite mu mufuka ubwo umwana turamuhiga ase w'inzajya mpura nzana ibiti ubu nta n'ikintu wowe urwana ameze ahubwo we nta kuntu wanduje agatekerezo hariya ku gihumbi wowe turebe ko tubaguriye imitobe ariko sinzi nimba biruvemo ufite imumbi indege twagiye imumbi n'isaku ariko nanone tayari imumbi n'isawa ariko hari akantu kamwe karimo ukaburaho none umwana urabizi ntabwo anywa ibintu byoroheje gura imitobe weho banana hariya vuba vuba ariko wowe ugiye gutetesha imitobe urumva ninde wagukunda twagiye ikintu cya mbere nakubwiye ngo kwafe wari kuba wamyuyeho gakeya urumva agapira ko ndabona byibuze agapenti watebeje mama wowe ngaho araguhereza inota ariko umwana nugera imbere akawundi kama nayo yipfe ntabwo nzagaruka wowe tereka hano umwe nta kibazo none si iyo nguriye ugatangira kuzikuramo n'izo nari natwaye none zidusangira akeka ko udashaka ko dusangire wowe reka dusangire tumwe ariko nibisambwa niko wanguriye ntazi nkuguriye noneho umwenda wawe nkuvuyemo waguze koko naguze njyewe ciyazi ndagira ngo ujye ugerayo de marishe noneho numva nibagendaga gutya urabona ko usigaye ugenda nka cyakama nawe muri ino minsi ndagira ngo ujye ugenda byibuze gute nk'iniga wakintu wowe uva aho ugerayo kara kamwe ushaka uzi kugakora mu kirere wigaragaze neza nze kugakora vuba warangiza ukambwira ngo nashyizeho kwa feza amafuti none se urumva nyina yanyakira gute uri kura ku mwana wose ugiye gutereta nyina cyangwa ugiye gushaka umwana hanyuma se nyina si uzamo umwana umva turi mu magambo menshi kama nayo imbere
kurumu n'umugabo. Ntago nari imbizi ko babo. Karimo karamanuka fresh. Ntago ziko uramba nziko buri utagura. Nzi ko wikinira n'ukuri ku Imana. Ye buranda umugabo wakiri. Nange ndu umugabo. Naho ubundi ugira ngo izaguze mu score zo. Sawara. Naho ndi. Nzi ko zipima imete. Wangeye ukari kururumba kuko wamuriro kabinyurira nabyo ntaga ari bizima gose ushaka waje nabyihure kungura nzi ko nabimpurira subu nibi wewe mwahumura nange numise ndi cyose bora kuba ni yinda ariko kufite ubwoba kwa mugane nako waguri mwe ndiri na wundi se pase burana reka nubwo nimba nzifasha gutya ndakwizera nk'umuntu w'umugabo cyane umuntu tura nje dogo tugeza mu gitondo Nawe mundi se banana babaye kusumba umubwire mwana iki kandi wewe ko nkimye ko ibintu byose wabimfashije ngo ubu mwana ndamuha iki kunanije na mfite kagire inkuru none ngo data mwo kagira imana ko nkimye ko tujye kubasura tugira n'ikintu wowe ufite nako ugikureze umva wa muhungu we uretse ibintu byakibaraguzo byawe urwaneho wifashe wibagire ibyo nibikureba si binande bakwanza ngewe Nukuri mwana ibintu byose warabimfashije birarangira mfasha rero ngufasha iki ngurize makeye kagire inkuru mwo kagira imana yo mwirwana nge ndi beneri ndi beka sa nikoje banke muni sugunda mwica ubwizo kuri rero muhungu wa muhungu ngo nemere nimba rawo tugeza ntanye ruko kuguriza amafaranga narana gutirete ndabivamo byose wewe aho buri se pasi ribagiye kukubwira ziko raje gusaga babagabo nari nziranye nabari wewe wari imbwa ako sha Yewe bona ndimbwa sha. Yewe ngore kese wambwa wariwo. Keve mwana wa mama nukamindu. Sizirarya itonde z'ibyo umuntu uzari tunyanga. Hacyo bitwaye. Njewe nkubwiza ukuri imbere n'inyuma. Nari mfite agahumbi mu mufuka. Ariko ntako nakaguhereza njewe mwene Tanas. Imumbi bro, ubusimumbi umwana ngo yamumarira iki? None utangiye kumburanya ijuru igihumbi cyanjye. Oya ariko ntacyo wangarimo gatoraze ntacyo yimwe. Umva. Oya we yimwe. Kugira ngo nzakugurize ni kondisiyo zo mwijuru zigira cyo nizo mwisi. Nizihe? Njyewe urabizi sinjye namburwa. Urumva? Kama nayo ndazikubita. Ntago nakwambura twa tuvukane. Ibintu byo kuzana ngo urabona ngo ibiki niki? Igihumbi cyane ngiki hano. 500 ya mbere ngaya hanga. 500. Fata neza muhungu wanjye. Ugomba kunzana inote z'iminyonyo. Vuba vuba. Imumbi yonyine. Yatsubize. Oya oya se banzu yitsubize mwereke. Banzu yitsubize. Iyi mumbi kuko umwana atanwe igikoma. Ntacyo yamumarira ariko kuko tujye kureba nyina. Reka nkwereke akantu keza. Tugiye kwita kondi sinageretseho ni ibihumbi ringa. Bara niba ari mu rusimbi. Bara niba ari mu rusimbi. Ye nyizera dore twayabonye amafaranga yo kujye kureba umwana. Utazambira urusimbi we. Shanyizera nge mu rusimbi ndi mu cyane. Umva. Bariya no zira za maduneri nizo ushaka kujyamo we. Dorengi. Iyi mumbi da yungukamo abana banyagiwe imumbi yiwe ibi ni ibihumbi bingahe mutamereza ibihumbi 10 hejuru y'igihumbi kimwe nguhaye kama nayo turahura turahura kuri pe waribwa kuburyo rajya gabiri abavuga ati ora kugahura ubugabo wabafuki hashirwa kiboroba no business tujye gutangira uyu munsi na miki nibirimo umvishe dore yuko ubucomeri bwaje ubu ngubu nantu twagakura amafaranga ibi bintu tujye gutangira nibyo bizaduhira umvishe ewa ndabyumva pe no ubuzima bwaranze no kurenza amashuri umuntu akicara se shahora twatungwa n'iki rero ukuntu bigiye kugenda uranyumva ngiye kuzancanga tuno dukombe hanyuma wewe uzabashe sa yawe zaze nijijisha ubirandije ariko amafaranga zazagwa mu nyumu zazo yansubiza ibyo ngiye kubikora kugira ngo tuzakuri iki attention y'abantu bazabanyuraho kugira ngo bakeke ko turi gukina urusimbi rwa nyarwo ariko mu nyuma y'amafaranga ngizazo yansubiza hanyuma nawe ibintu by'abakiriya bizabikureba nuza zuzana abakiriya benshi uzaza urya menshi nuza nabake urye makeye ubwo rero ni wowe wakakwiye kuzana abakiriya benshi kugira ngo bigendemo neza abweho ubushese ya mbere twe twijijije kuburyo n'umuntu uri bunyireho akeke ko none twatangiye business iri serie ariko byibuke neza amafaranga yose uzaza unje uzaza yansubiza kandi nuzana n'abakiriya benshi uzaza wunguka menshi sheta ya mbere ahubwo twe twijijije kugira ngo nabakiriya bari bunyureho bakeke ko rwose turi gukina urusimbi bya nyabyo nubwo bitemewe twagiye shito kandi nanone ujye ufana cyane kuko abantu nibabona wafanye cyane nibwo bazabaza nibabona dutuje cyane ntabwo ari buze ikintu cy'igikabyo hafi aho twagiye business irarya byo ndabyizeye ahubwo se usuku ni game bayikina nabyo nzi okay rero kuni no game imeze nibagiye kukubwira inkuru
urabura bya bihugu byane bya bihugu bya bibiri iyi ndabyibuka no bya bihugu bya jeje budi nuko giye gora bora budugu dakuribwa ikese giye gushira kandi agura gura kandi ka utungu tuno dukombe dutatu muzi dukombe dutatu kamwe kaba karimi buye ugomba kuducanga twose hanyuma ugahitamo akiki akarimi buye nibwo usaza ubakoze iki wansinze nuhitamo akatarimi buye nakuzaba uwatsinze hanyuma weho uko twabipanze ngiye kusaba nucanga uzaza uhitamo ko hagati niko nzaba arakoze iki nashyizemo ibuye gusa utwo kurange nuko azadufata kugira ngo tujishe na ba bantu bari buze babone uri gutsinda cyane nizere ko reka abantu tari bubashyire hagati iyo abandi bo ntabwo ari hagati wowe ndi kubikora gutya hagati uko twabipanze ahubwo noneho tugiye kuba twijijisha kugira ngo n'umuntu ari buze kuza guhitaho ataza kuza kubikeka ariko turi kwijijisha wagiye I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go.
ugenda uzamuka nyine ndabyumva ushete bitanu 10 cyane amagana eh gushye oya kira kiki nashete nashizeho kwagi kwagi je nazanye igikapu wetwa yahitamo akanuza agakombe kamwe kaba karimo iki ibushye namwe murarye muhumure namwe murarye ze nange baruke bwani baruke set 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 eh bijojo wanyu ono minyonyo mbona rama mboga yego iko komuntu kutari kucaka Kese yo warambwiraga bahugu banje kubafasha umukobwa kugufusha uwo munsi nari yishimye naho ndatorora byanjye byana bise narinze ko nabyaye ibitetere Pasa se ko bakoze iki kubara budishye ari ubwo bigeze byibara bana muterida kuko abahungu banje babona bazanzanira n'abuzukuru muri iyi minsi Lecera muri jo numwami bumoso umwami ka hagati numugabe ka zitamo reka sha umuriro umuriro I'm going to go to the house. Namwihege ngo sha
abagiye ahana bahuye n'ingi kamanayo baba bakinye ngo umukino urya amafaranga ngo igihumbi n'ingi ibintu maze ndi kugenda mura ndabaga bari gukina bakina akomeza uyu mpfuko munwa wewe bakina ganyine mikino mikino y'amafaranga amafaranga no mukino we navuze ngo havuga iki umwe iyo mikino y'amafaranga bari amafaranga naye gukira umukunzi none umwe maze kuyarya mubwiye ngo yatsubize nigendere mu mahoro arabyanga mubwiye ngo tujye kwa muyobozi yatsubize nabyo arabyanga nkubwo burari bakuzaniye none uhise mfatanye kandi nari kumvuga ikibazo muyobozi cyo kibazo mfite sibyo buri business yose iraho nje nishinje business n'umukino noneho barasheta bararimba ntagari urusimba ariko n'umukino bashesora ariko kuko n'umukino none bari kunjije ubuzima cheka ubona none aha birasobanutse icyambe ungurira wowe unyurira nta nisoni ngimbwa njye ariko mwasanye atayatsinze inzoka hano njye n'umwe ngusuzugura urumva ukuntu uba wivugisha ubona isaha 8:10 abakozi ba leta baruhuka saa 6 kugeza saa 9 bivuga ngo bamwe bararuhutse njyewe ndi mu kazi sibyo iyo ni ingingo ya mbere mwishi iya kabiri mperuka iwanyu ngenzwa no kwiyama urugomo mugira mwakubise umukobwa w'umuturage urabihakana uzi imbaraga wana zakubwira umukobwa narababwiye ngo banza wumve ngo ngiye kujya mba bagenzura umunsi ku munsi none bitarenze iminsi ibiri bise bafatira mu kindi cyaha njyewe uramururiza njye ndimbwa bahamagara buri kanya kwanze wowe waba wabahambiranyisha uwo mwarwanaga ninde ni ukuri n'uyu nari mwigize ibiki mwebwe barasaba ngo bambonye mudugudu atwaye barasaba ngo ubanye babonye kamanze ndebe ikibazo cyabo ndagaruka nkumene wowe kungura inzoga nango wowe bore bore kamanze tujyende mwebwe eh eh eh
Wait, Uyuru muhugu waje uyu nguyu nago muzi wirwana wowe wawitoze uri ndewe kora kuzi ariko sha ufite ubwenge ubundi uyuru muhugu waje ikirago gize uva reka ku Rwanda ubundi kwanza nta no kuvugana n'umuntu wasinze uyu mudugudu ariko reka mbanze nkubwire we nta n'ikintu tuvugana wasinze ibindi byanyuma turabivuganira ku murenge imbere vuba imbere hanga turagiye ku murenge nona ku murenge okay reka babaga ruburu bwe okay byavuye ndimo ndabiba umuntu atumwe isaha ndayifite okay gira vuba habagaho gira vuba habagaho okay uyu mudugudu halo biyoyo uyu busi ndago ndi butahe urirarada okay byarangiye tugende katasubije arabira kureba ku murenge wowe tugende imbere cyane twagiye